ko kugira ngo tuboneke imbere yayo. Hari benshi bagashaka bakabona. Iyo ntekereje inzira twari turimo z'ibyaha, nkatekereza ukuntu twari mu mwijima ukabije, aho umuntu atabashaga no kuba yafata akanya ntabwo ngo aririmbire Imana, bikaba ari nko baba gutsindagira toni nk'ijana ku mutwe, ukaba ubona insengero imbere yawe utakwinjira no mu rusengero na rumwe, ahubwo tunezezwa no kunywa amayoga no kumva indirimbo z'isi no kujya mu biganiro bibi. Ariko uyu munsi tukaba turirimbira Imana n'amashyi yacu, tukaba tuteze amatwi ijambo ry'Imana, tukaba twafashe icy'agaciro, ishimwe n'icyubahiro bigarukira Imana. Iyo nitekerejeho jyewe birandenga iyo ntekereje aho Imana yankuye naho ingejeje. Ubu rero kuba twaragira ubuntu tukaba tubasha kumva amagambo yayo no guterana nk'uku nguku, ni ukuri ni ibintu dukwiye gufatisha amaboko yombi. Ubu hari benshi bapfuye bamanitse amaguru, hari benshi byananiye kujya gusenga kubera impamvu runaka, ariko twebwe turateranye. Kandi ndashima Imana yongeye kugeza madamu Akamugisha hano, tumuhaye ikaze mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Ahangaha niho Imana yaduhaye kuba dusengera. Ntabwo Imana iba mu nzu zubatswe n'abantu, ubwo iba mu mitima y'abantu. Urwo ni rwo rusengero Imana ishima kandi ikunda kandi yishimye. Ni ukuvuga nta kindi kintu kinezeza Imana nk'umutima w'umuntu. Inzu zizashira, ibintu byose bizarangira, inzu zishobora kubakwa neza, ibintu byose bishobora kumera neza, ariko ikintu cya mbere Imana yitaho ni umutima w'umuntu. Naho ibintu byose bizatambuka. Imana yashimwe kandi imbazwe. Ndumva dutangiye amateraniro yacu mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Turatangira amateraniro yacu dusoma mu Byakozwe n'Intumwa ibice 3, umurongo wa 6 kugeza ku wa 10. Petero na Yohana baramutumbira. Petero aramubwira ati, uturebe. Abitaho agira ngo hari icyo bamuha. Petero aramubwira ati, ifeza n'izahabu ntabwo dufite, ahubwo icyo mfite ndakiguha mu izina rya Yesu w'i Nazareti, haguruka ugende. Maze amufata ukuboko kw'iburyo aramuhagurutsa. Uwo mwanya ibirenge bye n'ubugombambari birakomera, arabandaduka, arahagarara, aratambuka, yinjirana nabo mu rusengero, atambuka yitera hejuru ashima Imana. Turasenga twese hamwe. Uwiteka Mana ishobora byose, uwera Mana nzima, Mana Abrahamu, Mana Isaka, Mana Isirayeli, turagushima Mwami ko uri Imana ikomeye. Turagushima Mwami ko uri Imana igira neza. Tugushimiye ubuntu n'imbabazi byawe Mwami udahema kutugirira, uduteranije hano Mwami munsi y'igisenge cy'iyi nzu. Mana nzima, turakwinginze kugira ngo udufashe, turakwinginze kugira ngo tugirire neza Mwami. Mana ishobora byose, ushobora byose, nta kibasha kurogoya imigambi yawe. Tumaze gusoma ijambo ryawe Mwami, turakwinginze kugira ngo rero Mwami uzudufashe rigire imbaraga mu bugingo bwacu Mwami. Utubwire icyo dushakaho, utubwire icyo Mwami utugambiriyeho Mwami. Aya magambo dusomye ntizibe inyuguti, ahubwo Mwami zitanga ubugingo Mwami. Mana ishobora byose, ndakwinginze rero kugira ngo Mwami uteraniye hano wese Mwami umuteze intambwe, waje asubira inyuma, waje Mwami arwaye, waje afite ikibazo gitandukanye Mwami. Aho wabaguri habaga hari ibisubizo, aho wabaguri Mwami habaga hari ibisubizo bifatika. Ndakwinginze rero Mwami uzukora umurimo wawe, uzumanukire kuri ibi byanditswe Mwami, uzudusubize uko tubisabye mu izina rya Kristo. Amen.
Imana yacu ishimwe kandi imbazwe. Tumaze gusoma hano mu byakozwe n'umwice bitatu umurongo wa 6 kugeza ku wa 10. Tubonye uburyo Yesu yakoresheje zino ntumwa ze ubwo bari bagiye kwinjira mu rusengero bagahura n'umuntu wari uremaye wahoraga asabiriza yicaye ku irembo ry'urusengero. Haleluya. We icyari kimutunze kwari gusaba abinjira mu rusengero. Petero na Yohani nabo bari bagiye gusenga. Bamugezeho arabatumbira agira ngo hari icyo bari bumuhe, maze baramubwira bati icyo dufite turakiguha mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti, haguruka ugende. Haleluya. Uwo mwanya arabandaguduka, ubwo bari bye n'ibirenge birakomera, yitera hejuru ashima Imana. Ijambo nshaka tuganiraho riravuga ngo impano iruta izindi. Amen. Impano iruta izindi iryo jambo nshaka ko tuganiraho. Yesu ashimwe. Amen. Impano iruta izindi, bene data n'abashiki banjye, muri iyi si umuntu ashobora kugira impano runaka. Iyo Imana iguhaye inzu uravuga uti Imana yampaye impano. Iyo Imana iguhaye abana uravuga uti Imana yampaye impano ikomeye. Iyo Imana iguhaye imodoka uravuga uti Imana yampaye impano ikomeye. Iyo Imana iguhaye akazi keza uravuga uti Imana yampaye impano ikomeye. Iyo Imana iguhaye ubuzima buzira umuze uravuga uti Imana ishimwe kubera ko yampaye ubuzima buzira umuze, iyo nayo ni impano ikomeye. Iyo Imana iguhaye ubutunzi bwo mu isi ugakomera ukagira icyubahiro uravuga uti Imana yampaye impano ikomeye, kandi nabo mu isi baravuga bati uriya muntu arakomeye, uriya muntu Imana yaramukije, uriya muntu Imana yamuhaye impano ikomeye. Haleluya. Amen. Iyo Imana iguhaye ibifatika byo mu buryo bw'umubiri uravuga uti Imana yampaye umugisha, Imana yampaye impano ikomeye utiye abana. Haleluya. Uyu mwene data cyangwa se iki kirema cyasabirizaga ku irembo ry'urusengero, iyo cyabonaga amafaranga cyabaga cyumva kibonye impano ikomeye kurusha izindi zose, kubera yuko icyari kimushishikaje kwari ugusaba no kubona amafaranga abinjiraga mu rusengero. Iyo yabaga yabonye yumvaga ko ibibazo bye byose bishubije. Haleluya. Ni nako natwe iyo umuntu abonye ibyo mu mubiri yabonye abo bifatika, kenshi aba yumva yuko abonye bifatika, kenshi aba yumva yuko ibibazo bye bishubije. Haleluya. Ariko hari impano iruta izindi. Imana yacu ishimwe kandi imbaza. Amen. Hari impano iruta izindi. Hari impano iruta y'amafaranga kiriya kirema cyabonaga. Hari impano iruta, haleluya, ifeza bamuhaga. Hari impano iruta izahabu bamuhaga. Iyo mpano niyo yabonye kuri uwo munsi. Imana yacu ishimwe kandi imbaza. Haleluya. Haleluya. Petero na Yohani barabaswa, ntabwo bari barigishijwe, nta mashuri bari bafite, ntabwo bari bakomeye, ntabwo bari abantu bazwi. Haleluya. Ariko bari bafite impano. Haleluya. Bari bafite impano ikomeye, bari bafite impano. Haleluya. Idatangwa n'umuntu uwo ari we wese. Bari bafite impano. Haleluya. Ikomeye kuruta izindi zose. Bari ukugira umwami wacu Yesu Kristo. Haleluya. Impano bari bafite zifatika zo mu buryo bubiri barazitaye. Basiga amafi, basiga incundura, basiga imiryango, basiga bene wabo. Petero aravuga ati ko twasize ibyacu tukagukurikira uzaduha iki? Haleluya. Aravuga ati uwansize wese akareka ibye kubw'ubwami bwanjye, haleluya, nzamukubira inshuro 100 mwongere n'ubugingo buhoraho. Haleluya. Hari impano iruta izindi. Hari impano iruta amafi. Haleluya. Hari impano iruta imigati. Hari impano iruta amashuri. Hari impano iruta ibyubahiro. Haleluya. Hari impano ikomeye. Haleluya. Barangije baramubwira ati icyo dufite turakiguha. Haleluya. Aravuga ati buriya bagiye gukora mu mufuka bampereza. Amen. Baramubwira bati dutumbire uturebe. Haleluya. Avuga ati buriya abangabo bari abakozi b'Imana bagiye kumpa ifaranga rifatika tu. Agiye kumpa wenda ya 5. Haleluya. Amen. Baramubwira bati dutumbire
tureba haleluya avuga ati bagiye kumpa ifaranga nanjye ndahita mvayo hari impano yashakaga ariko Imana yamuhaye indi iruta izo yashaka haleluya barangije baramubwira bati dutumire turebe haleluya bamurebye abarebye baramubareba dayimoni muri muganje baramubwira bati n'izina rya Yesu dayimoni murekure haleluya haguruka arema ugomba bari burakomera masima bakashira Imana haleluya ajya mu rusengero yarabonye iki yarabonye impano ikomeye haleluya iruta amafaranga iruta abagore iruta abagabo iruta abana haleluya Imana ishimwe kandi imbaza hari impano iruta izindi haleluya haleluya abayaciye agakiza abakiza indwara z'umubiri haleluya impamvu Yesu yavuze aravuga ati kubw'ibikomere byanjye muzakira indwara kubw'ibikomere byanjye muzabona imbaraga z'umwuka wera kubw'ibikomere byanjye muzabasha kugira imbaraga haleluya hari impano yinjira mu muntu agahinduka hari impano ubona ikaruta izindi hari impano ubona haleluya ikaba ifite agaciro kurusha izindi zose haleluya abo baswa batigishijwe haleluya bari bambaye amasandari n'amakanzu abo bantu b'insuzugurwa abo bantu badafite agaciro abo bantu b'abarobyi abo bantu b'i Galileya bari abaturage batazi gusoma no kwandika haleluya bari bafite impano ibasha guhagurutsa igihe izina rya Yesu kigahaguruka kigakomera haleluya haleluya Imana ishimwe kandi himbazwe iyo umuntu abonye agakiza iyo umuntu abonye Yesu yabonye Yesu akinjira muri we abonye impano iruta izindi zose Imana ishimwe kandi himbazwe hari abantu birata ubwenge bakirata ibyaha byabo bakavuga ko bakomeye bakibwira ko ari abantu bakomeye cyane bakirata ubwenge bakagira gute ariko ntaho bikuriye n'ubwenge nyakuri Yeremiya 4 ubwenge nyakuri ni ukumenya Imana Yeremiya 4:22 bariya baswa batigishijwe b'abarobyi haleluya bari bafite ubwenge nyakuri hari icyo bari bafite hari impano izindi yari bari bafite haleluya bari bafite bwenge amen bwenge ni Yesu Kristo Imana ishimwe kandi himbazwe Yeremiya 4:22 kuko abantu banjye ari abapfapfa ntibanzi kandi abana batitonda kandi nta bwenge bafite bazi ubwenge bwo gukora ibyaha ariko gukora neza ntibabizi haleluya haleluya hari ubwenge nyakuri amen ubwenge nyakuri ni ubwenge bwo kubaha Imana haleluya abantu bo mwisi bafite ubwenge bwo gukora ibintu bwo ubwenge ni ubwenge abantu ni ubwenge bw'inyamaswa ubwo mubwo ni ubupfu haleluya ariko iyo ushyikiriye ukuri iyo ushyikiriye Yesu iyo ushyikiriye ubwenge iyo ushyikiriye ijambo ushyikiriye ubwenge iyo ushyikiriye Yesu yicara muri wowe haleluya ubonye impano izindi haleluya abangaba baritapaga mu gituza bakaba dufite ubwenge haleluya dufite ubuhanga bwo gukora ibyaha dufite ubushobozi jye buranzi nakwita jye mfite impano ikomeye mfite amapeta mfite amashuri mutamfite ntabwo mwabaho ubwo ni ubwenge bw'inyamaswa abantu haleluya ariko hari ubwenge buzima haleluya ni ukugira umwami wacu Yesu Kristo biri kuvuga ngo abantu banjye ntabwo banzi haleluya icyampa tukamenya icy'ukuri cyangwa tukamenya ukuri tukamenya Yesu akinjira muri twebwe haleluya amen nta bwenge bafite ubwenge bwo gukora ibyaha ariko gukora neza ntibabizi haleluya amen amen Imana ishimwe kandi himbazwe Zaburi ya 49 21 Zaburi ya 49 21 haravuga umuntu ufite icyubahiro ntagire n'ubwenge ahwanye n'inyamaswa zipfa haleluya amen haleluya umuntu ufite icyubahiro ntagire n'ubwenge ahwanye n'inyamaswa zipfa haleluya ibigaragara
byiza kubigira. Kugira icyo cyubahiro ni byiza, kugira amashuri ni byiza, kugira amafaranga ni byiza, kugira abana ni byiza, kugira umuryango ni byiza, kugira ibifatika byo mu isi ni byiza. Ariko iyo udafite ubwenge uba umeze nk'inyamaswa sipfa. Haleluya. Inyamaswa ipfuye iribagirana, nta sezerano ifite. Haleluya. Barayirya sefini, bakayishugunya ikabora, amagufa bakajugunya iriya. Ariko umuntu, haleluya, wizeye umwami wacu Yesu Kristo, umuntu ufite ubwenge, umuntu wakiriye ijambo ry'Imana, haleluya, yapfuye abafite ibyiringiro yuko azabona ubugingo buhoraho. Haleluya. Umuntu ufite ubwenge, umuntu ufite icyubahiro ariko ntagire ubwenge, bameze nk'inyamaswa zipfa. Amen. Haleluya. Hari icy'ukuri, hari icyo tukwiye gufata. Haleluya. Hari Imana iruta izindi. Haleluya. Nubwo bwenge n'iryo jambo ry'Imana ni Yesu. Haleluya. We niwe dukwiye gufata akinjira muri twe. Haleluya. Kugira ngo dutandukanye n'inyamaswa. Umuntu ukora ibyaha biri mwita inyamaswa muntu. Haleluya. Imana ishimwe kandi ihimbazwe. Umuntu ufite icyubahiro ariko ntagire ubwenge ahwanye n'inyamaswa zipfa. Imigani 8. Simfata umwanya munini. Imigani 8 umurongo wa 10 kugeza kwa 11. Aho gushaka ifeza mutora ibyo nigisha, mushaka ubwenge kuburutisha izahabu nziza. Haleluya. Amen. Uriya mugabo kiriya kirema cyari kiri kuri ry'urusengero. Haleluya. Cyari gishishikajwe n'ifeza, cyari gishishikajwe n'amafaranga. Haleluya. Ariko biratubwiye ngo gushaka ifeza mutora ibyo nigisha. Haleluya. Ariko akimara kumva amagambo y'abakozi b'Imana bamaze kumubwira ngo ifeza nawe dufite, izahabu nawe dufite. Haleluya. Ariko icyo dufite turakigwa mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya. Mushake, aho gushaka ifeza mutora ibyo nigisha, mushaka ubwenge kurutisha izahabu nziza. Amen. Imana yashimwe kandi ihimbazwe. Yesu ashimwe cyane. Amen. Aho gushaka ifeza, aho gushaka izahabu, mushaka ubwenge, mushaka ibyo nigisha, mwakire Yesu muri mwebwe. Iyo ni Imana iruta izindi. Haleluya. Imana yashimwe kandi ihimbazwe. Luka 11. Luka 11. Umuntu yankangisha iki? Mfite Yesu, mba mfite Imana iruta izindi, mba mfite byose. Haleluya. Luka 11 umurongo wa 9 kugera kwa 13. Umuririmbyi ni wavuze ngo nubwo byose nabibura ukampindura igikoresho cyawe. Haleluya. Ntacyo. Amen. Nubwo nabura ubushuti, nubwo nabura amafaranga, nubwo nabura ibiki. Haleluya. Ariko ufite Yesu uba ufite byose. Amen. Ufite Imana iruta izindi, naho ibi ngibi byose ubona bizatambuka. Haleluya. Amen. Ariko Yesu yinjiye muri we, muzabana iteka ryose. Ntazakureka, aba no mu rupfu azabana nawe, nunapfa azahita kuzamura. Haleluya. Imana ishimwe kandi ihimbazwe. Luka 11:9 kugera kuri 13. Nanjye ndababwira ni musabe muzahabwa, mushaka muzabona, mukomanga ku rugi muzakingurirwa. Kuko umuntu wese usaba ahabwa, ushatse abona, nukomanga akingurirwa. Mbese ninde muri mwe ufite umwana yamusaba umutsima akamuha ibuye, cyangwa yafi akamuha inzoka, cyangwa yamusaba igi akamuha sikorupiyo? None siko muzi guha abana banyu ibyiza kandi muri babi, so mu ijuru ntazarushaho rwose guha Umwuka Wera bawumusabye. Haleluya. Amen. Haleluya. Musabe muzahabwa, mukomanga muzakingurirwa. Haleluya. Dufite isezerano ryo kubona icyo kiruta ibindi byose. Haleluya. Musabe muzahabwa abana banyu, muzi kubaha ibyiza kandi muri babi. Haleluya. Kubera iki so mu ijuru atazaha Umwuka Wera bawumusabye? Hari impamvu izindi. Yesu agomba kwinjira muri twebwe. Haleluya. Musabe Umwuka Wera, musabe Yesu yinjire muri mwe, musabe Yesu yinjire muri twe. Haleluya. Tuzaba tubonye Imana iruta izindi. Musabe muzahabwa, mukomanga ku rugi muzakingurirwa. Usabye arabona, nukomanza arakingurirwa. Hari impano iruta izindi. Iyo niyo mpano mbifurije ku manywa y'uyu munsi. Haleluya. Musabe. Haleluya. Imana ishimwe kandi ihimbazwe. Haleluya. Petero wa 2:3. Petero wa 2:3
umurongo wa 10 kugera ku wa 14. Ijambo ry'Imana riravuga gutya. Amen. Ibi ngibi byose tubona bizashira, ingibi byose tubona bizarangira, ariko hari kitazashira. Haleluya. Icyo nicyo dukwiye gushaka, icyo nicyo dukwiye kwifuza, icyo nicyo dukwiye kugira, icyo nicyo dukwiye gufatisha amaboko yombi, icyo nicyo dukwiye gushimikira. Haleluya. Ijambo ry'Imana tuvuge ngo mushake, mugoma. Haleluya. Mushake iyo mpano. Haleluya. Haleluya. Bariya baswa, bariya barobyi bari bafite ikintu cy'abana. Haleluya. Batangi barangaho n'ibyanga birebire n'amakanzu n'icyubahiro. Haleluya. Ariko abandi bari insuzugurwa, ariko bari bafite ikintu cy'abatanzi. Haleluya. Bari bafite igishobora kuzura umuntu, bari bafite igishobora guhagurutsa ikirema, bari bafite igishobora gukiza, bari bafite igishobora gutanga ubugingo. Haleluya. Bari bafite ijambo muri bo. Imana ishimwe kandi imbaho. Petero 2:3 kugera ku 12. Ariko umunsi w'umwami wacu uzaza nk'umujura, ubwo ijuru rizava. Ijuru rizavaho. Haleluya. Ariko Yesu azahoraho. Haleluya. Ariko ijambo rye rizahoraho. Ijuru rizavaho, hakaba n'umuriro ukomeye, maze ibyishingiro ibyo byose biremeshwa bikarengeshwa no gucya cyane, isi n'imirimo irimo bigashirira. Haleluya. Ibyishingiro byose ibyakozwe n'abantu, by'abantu biringiye, by'abantu bizeye, by'abantu bafite, by'abantu bubatse, byose bizashonga bishire, ariko hari ikitazashira, ni umwami wacu Yesu Kristo. Haleluya. Ni ijambo rye. Haleluya. Ijambo rye nimba riri muri byo, umubiri wanjye uzavaho, umubiri wanjye uzabora, ariko ryo rizagumaho. Haleluya. Nzajyana naryo. Amen. Amen. Imana ishimwe kandi imbaho. N'imirimo irimo bigashirira. Haleluya. Haleluya. Byose ibyo mubonesha amaso, ibyatangiye byose bifite n'iherezo, ariko hari ikidafite iherezo n'ibijambo. Haleluya. Hari ikidafite iherezo ni umwami wacu Yesu Kristo. Haleluya. Nimba ari muri ge. Haleluya. Kuko ari mu iherezo, nanjye nzaba hiteka byose. Amina. Amina. Ariko so cyangwa nyoko cyangwa abana bawe cyangwa ibyo ufite byose bizashira. Haleluya. Bizarangira. Amatorero twubatse azarangira, ibihugu dufite bizakurwaho, isi bizakurwaho, ijuru rizazingwa nk'urupapuro. Haleluya. Ibiboneka byose byifatika, byose bifite itangiriro, cyose gifite n'iherezo, ariko hari ikidafite iherezo, hari ikidafite itangiriro. Woni arupfa, woni omera. Haleluya. Ni ijambo ry'Imana, ni umwami wacu Yesu Kristo. Haleluya. Iyo niyo mpano ndibifuriza, iyo niyo mpano dukwiye gufata, iyo niyo mpano dukwiye kugira. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Amen. Nuko ubw'ibyo byose bizayenga bityo, yemwe uko dukwiriye kuba abantu bera. Amen. Haleluya. La sainteté, kwera. Haleluya. Amen. Tugomba kugira imibereho yo kwera muri twebwe. Iyo niyo mpano ikomeye. Ibyo nibyo bizatuma duhagurutsa ibirema, ibyo nibyo bizatuma Imana itwishimira, ibyo nibyo bizatuma, haleluya, twemerwa n'Imana. Tugomba kugira imibereho yo kwera. Haleluya. Yemwe uko dukwiriye kuba abantu bera. Byose bizashira, dukwiye kuba abantu bera kandi twubaha Imana mu ngeso zacu. Twebwe abatebutse tugatebutsa umunsi w'Imana uzatuma ijuru rigurumana bikayenga, kandi ibyishingiro ibyo byose biremeshwa bigacongeshwa no gushya cyane. Haleluya. Imana yacu ishimwe kandi imbaho. Kandi nk'uko yasezeranije, dutegereje ijuru rishya n'isi nshya byo gukiranuka kuzabamo. Nicyo gituma bakundwa, ubwo dutegereje ibyo, mukwiye kugira umwete wo kuzasangwa mu mahoro, mutagira ikizinga, mutariho umugayo mu maso ye. Haleluya. Abantu nibashaka bazakugaye. Haleluya. Nubwo bazaba bakubeshya, ariko mu maso y'Imana uzaba uzi yuko wowe nta kibazo ufitanye n'Imana. Haleluya. Nimba ufite Yesu akaba yaricaye muri wowe, ufite igikomere, ufite ikiruti cy'abantu. Haleluya. Ufite igifite agaciro, ufite ikiruti zahabu, ufite ikiruti feza, ufite ikiruti byubahiro. Haleluya. Imana ishimwe kandi imbaho. Dukwiye kuzasangwa turabere, tutagira umugayo. Amen. Kuko ibi byose tureba bizashonga, bifite itangiriro, bifite n'iherezo. Byashwe 6.
12 kugera kwa 14. Nuko mbonamo ikimenyetso cya gatandatu habaye igishyitsi cyinshi. Haleluya. Imana izaba igeze igihe cyo guhana. Izuba ririrabura nk'ikigunira kiboheshejwe ubwoya, ukwezi kose guhinduka nk'amaraso, inyenyeri zo mu ijuru zigwa hasi nk'uko umutini unyeganyejwe n'umuyaga mwinshi uragarika imbuto zawo zidahishije, ijuru rikurwaho. Haleluya. Nk'uko bazinga igitabo cy'umuzingo, imisozi yose n'ibirwa byose bikurwa ahantu habyo. Haleluya. Murumva yuko nta byiringiro biri mu bifatika, nta byiringiro biri mu bigaragara. Nushaka kuba waraguze ikirwa cyose, warubatsemo inzu nziza, nushaka kuba ufite icyubahiro kingana iki, nushaka kuba ufite amazu 2,000 mu isi, haleluya, byose bizakurwaho. Haleluya. Hari ikiruta ikindi nakubwira ugomba gushaka. Haleluya. Nukwakira ijambo ry'Imana rigatura muri wowe, nukwakira umwami wacu Yesu Kristo. Inyenyeri zo mu ijuru zizagwa hasi nk'uko umutini unyeganyejwe n'umuyaga mwinshi uragarika imbuto zawo zidahishije, ijuru rikurwaho. Haleluya. Nibashaka bajye kuri Marisi. Hari abari kuvuga ngo bazahungira kuri Marisi ngo isi imaze kononeka, ijuru rizakurwaho. Haleluya. Bazahungira ku kwezi, abataweza ntabwo bazabishobora. Haleluya. Nibashaka bazahungire mu nyenyeri. Hariya hose n'Imana yaharemye, nimba badafite igifite agaciro, nimba badafite Imana muri ibyo byose bizakurwaho. Haleluya. Imana ishimwe kandi imbaza. Ndabagira inama yo kwakira igifite agaciro. Haleluya. Afite ubushobozi, bafite za fize zo kujya ku kwezi. Baravuga ngo batera bombe imwe ngo isi yose ikorama. Haleluya. Ngo bagahungira ngo kuri Marisi, kuko bazahahungira. Haleluya. Hari igifite agaciro cyo nicyo dukwiye kwakira. Ijuru rikurwaho nk'uko bazinga ibitabo by'umuzingo, imisozi yose n'ibirwa byose bikurwa ahantu habyo. Haleluya. Niki wakwirata cyo mu isi? Aha bizaba bikomeye, bizaba bikomeye. Haleluya. Abantu bo mu isi n'abatware bakomeye, na bikina. Abantu bo mu isi n'abatware bakomeye, n'abatware b'ingabo, babandi bita abajenerali bakomeye, bavuga ngo bashobora ngo gufata igihugu cyose cyangwa bagafata isi yose, n'abami n'iki, bo bita ba Bonaparte, ba Mussolini, ba Hitler, n'abantu bakomeye kuri iyi isi bagiye babaho, banuzaho bose, ba Constantine n'abandi, ba Nero, abami bose bakomeye, Alexandre Rogara, abo bose bakomeye. Ngo abami bo mu isi n'abatware bakomeye icyo gihe bazaba bari n'abatware b'ingabo, n'abatunzi, n'ab'ububasha, n'imbata zose, n'ab'umudendezo, n'abakozi bo mu ngo n'imbata, n'abayede bo kwishatse, n'abafundi, n'abakapita. Haleluya. N'abakomeye n'abatware, wumva ibizabaho, n'imbata zose n'umudendezo bose bihisha. Haleluya. Mu mavumo no mu bitare byo ku misozi, babwira imisozi n'ibitare bati, nimutugweho muduhishe amaso yicaye kuri iriya ntebe n'umujinya w'umwana w'intama, kuko umunsi ukomeye w'umujinya wayo usohoye, kandi ninde ubasha guhagarara adatsinzwe. Haleluya. Bazatsindwa kubera ko bafashe ibifatika, birengagiza ikidafatika. Haleluya. Kandi nicyo cy'ukuri. Amen. Haleluya. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Aba bose bazajya kwihisha kubera iki? Nibyo bazihishamo nabyo bizavuga bati reka da nimutubise byakomeye. Haleluya. Reba kujya ku muntu utangiye bakakubwira ati reka da byakomeye. Reba kujya ahantu hose munsi y'igiti kikakubwira ati reka da byakomeye. Haleluya. Ibyishingiro byose bizaba bigiye gushira. Haleluya. Mana ishimwe kandi imbaza. Ariko hari kimwe birengagije, ni ijambo ry'Imana. Nibyo rifite agaciro, nibyo dukwiye gufata, nibyo dukwiye gufatisha amaboko yombi. Birengagije wabaremye, birengagije waremye ibyo byose. Haleluya. Birengagije wabahaye ubwo butunzi,
birengagije wabahaye ubwo bubasha. Haleluya. Niwe bari bakwiye gufata bakamufatisha amaboko yombi. Niyo mpano ikomeye iruta izindi zose, iruta ubwenge bw'Abanyamerika, iruta ubwenge bw'Abarusiya, iruta ubwenge bwa Irani, iruta ubwenge bwa Korea. Haleluya. Icyo nicyo gikwiye gufatwa kigakomezwa. Hari impano iruta izindi. Haleluya. Ntabwo ari ukugira bombe atomike, ntabwo ari ukugira indege zikomeye za gisirikare, ntabwo ari ukugira amafaranga, ntabwo ari ukubicamo, ntabwo ari ukumenyekana, so kugira haleluya abantu benshi bakwemera, ahubwo ni ukugira Imana muri wowe. Haleluya. Cyo nicyo gikomeye, cyo nicyo gifite imbaraga, cyo nicyo gifite agaciro. Haleluya. Haleluya. Cyo nicyo kinyeganyeza abakomeye, cyo nicyo kinyeganyeza ibikomangoma, cyo nicyo kinyeganyeza abami, icyo nicyo gihindisha intare umushyitsi. Haleluya. Icyo nicyo haleluya gihindisha abami umushyitsi, icyo nicyo kimura haleluya imisozi igakurwa hasi. Haleluya. Mana ishimwe kandi himbazwe. Haleluya. Amen. Mana ishimwe kandi himbazwe. Ndumva neza. Haleluya. Bafilipi 3 umurongo wa 7 kugeza kwa 8. Mwumve Paulo. Amen. Paulo watotezaga itorero akomeye, afite imbaraga. Haleluya. Ijambo yavugaga ryarumvirwaga ku batambyi no ku bami, avuga ati mubandekere buriya bugabo giye Damasiko ndasiga mbumaze. Haleluya. Afata inzandiko akagenda akababoha, akabashyira muri prison, akabakubita. Yarakomeye kari akagabo ambishiye, gafite imbaraga zo mu isi kabisa. Haleluya. Kari gafite amategeko muri ko, kari karize cyane, kari akantu gakomeye. Haleluya. Kari gafite nationalite double y'Abaroma n'iy'Abajuifu. Haleluya. Ariko wumve Mungu wa 7 n'uwa 8, nyamara ibyarinda muyange nabitekereje ko ari igihombo ku bwa Kristo. Haleluya. Haleluya. Amen. Muvuga amina. Ndetse n'ibintu byose mbitekereza ko ari igihombo ku bw'ubutunzi butagira akagero, aribwo kumenya Kristo Yesu. Aribwo butunzi butagira akagero, aribwo butunzi bukomeye. Haleluya. Amen. Kubwo nabonye ibyanjye byose ndetse mbitekereza ko ari amase kugira ngo ndonke ikiruta ibindi aricyo Kristo. Haleluya. Kugira ngo ndonke Kristo byasabye ko ibindi byose abibona nk'amase, abibona nk'amase. Haleluya. Mana ishimwe kandi himbazwe. Paulo ari umuntu ukomeye mu isi. Haleluya. Yari igiye kwirengera bya Gamalieli, amategeko yose yari ayazi. Yari umuntu uvuga rikiga, afite amashuri, afite icyubahiro, afite umuntu washoboraga kuvuga ati bari abantu ndabatsemba bakamwemerera. Haleluya. Ariko ibyo byose ngo abitekereje nk'amase kugira ngo abone iki? Abone Kristo. Haleluya. Tubonye Kristo, ubonye igikomeye, ibindi byose bihita bihinduka iki? Amase. Esorudi. Haleluya. Cyubahiro byo mu isi, amafaranga, kwirata, amashuri, amazu, abana, inka, imirima, zero. Haleluya. Byose bihinduka amase iyo umaze kwakira Yesu Kristo, ubonye impano ikomeye kuruta izindi zose. Mana ishimwe kandi himbazwe. Haleluya. Mwitegereze Mose. Haleluya. baramutreningaga kugira ngo azabe simbure Farawo, kugira ngo azabe umwami wa Egiputa. Il était prince, yari umuprince. Haleluya. Yari umuntu ukomeye, yari yarigishijwe iby'intambara, yari yarigishijwe za karate, yari yarigishijwe ubuhanga. Haleluya. Yari yarakonsidewe nk'umuntu uzasimbura Farawo. Haleluya. Ariko mu Baheburayo baravuga ngo kuko yatekereje ko gutwamuhora Kristo ari igiciro kinini kuruta iby'Abanyegiputa. Haleluya. Abanyegiputa abitera umugongo. Haleluya. Ahanga amaso ingororano, arera kutaboneka, yemera kujya kwifatanya. Haleluya. N'izo ngorwa z'Abajuifu, haleluya, wabo batagira shinge na rugero. Haleluya. Abanyegiputa abitera umugongo.
mugongo. Haleluya. Ahitamo igifatika. Haleluya. Afata impamvu izindi. Haleluya. Agenda yemera kurenganwa na bene wabo. Haleluya. Haleluya. Icyanya Egiputa abibona nk'amase, abibona nk'umwana. Haleluya. Agenda yambaye isandari ajya kwa Jetro amara imyaka 40. Imana imuha formasiyo, imuvidamo ibyo byose, imukuramo icyo cyubahiro, imubwira kuramo uko kwishongora, imubwira muri ibyo narige, imukuramo ibyo byubahiro. Haleluya. Arangije asa n'undi wundi. Haleluya. Asa n'umuntu udafatika, asa n'umuntu utagaragara, ariko indani muri we afite igifatika. Haleluya. Afite ikitabonwa n'amaso. Haleluya. Afite impano n'izindi. Haleluya. Afite imbato basembe, afite inkoni. Yonyine niyo yasigara, ariko iriya nkoni. Haleluya. Yari umwami wacu Yesu Kristo. Iriya nkoni yakabije inyanja itukura. Haleluya. Iriya nkoni yamize inzoka z'Abanyegiputa. Haleluya. Iriya nkoni yamize inzoka z'Ayani na Yambure. Haleluya. Iriya nkoni yayikweta butare amazi agasohoka, Abisirayeli bakanywa. Haleluya. Yari afite Imana y'izindi zose. Haleluya. Ibyubahiro bye by'abapenzi Imana yarabimukuyemo. Haleluya. Wakiriye Yesu, ibindi byose bisigara inyuma bigahinduka nk'amase. Haleluya. Imana ishimwe kandi imbazwe. Moyize, haleluya, ahitamo kurenganwa na bene wabo kubera ko ngo yatumiraga ingororano, babona ko gutoka bamwara Kristo ari igiciro kinini. Amen. Imana ishimwe kandi imbazwe. Amashuka meza avamo, inzu nziza ivamo. Haleluya. Ajya kumushumba kwa sebukwe. Haleluya. Ibintu byose abivamo. Umushahara mwiza wabonaga arawureka. Haleluya. Ajya guhinduka umushumba. Haleluya. Ahinduka umuntu udafite agaciro imbere y'abantu, ariko imbere y'Imana haleluya. Haleluya. Ahinduka umuntu utagaragara imbere y'abantu, ariko imbere agaragara Imana. Haleluya. Icyogejwe imbere y'abantu, imbere y'Imana kiba n'umunuko, ariko kidafite agaciro imbere y'abantu kiba gifite agaciro imbere y'Imana. Amina. Haleluya. Imana ishimwe kandi imbazwe. Amen. David, haleluya, uwo musore muto w'umugenda. Haleluya. Agenda asanga bene wabo bose Goliyati yabashwiragije. Haleluya. Arikira ku rugamba bagemuriye, bamusigaga mu rugo bakamubwira bati genda wakanawe, ntabwo bajya ku rugamba, we ntabwo warwana. Haleluya. Ariko David ageze imbere ya Sawuli. Haleluya. Ageze imbere aramubwira ati ariko ibyo mbona ni ibiki? Uriya muntu wabatesheje ubwo umutwe ni muntu. Aramubwira ati sigaho mwana rwose, ati ibyo bintu ushaka kujyamo gushyiranuka kwawe turakuzi, urabona twese twananiwe, uriya muntu niwe uri umuto. David aravuga ati mbese mukaragu wawe jewe yo nabaga ndagiye. Haleluya. Hakaza idubu narayicakiraga, igafata umwana w'intama narayicakiraga nkawuyambara nkayishwanyaguza, hazi nawe nkayicakira nkayikuramo nkayishwanyaguza. Haleluya. Yari afite imyimenyerezo ku giti. Haleluya. David ntabwo yagaragaraga muri bene wabo. David ntabwo yagaragaraga kwa Esawu, yari agashumba kisuzugurwa kandi ku ruhande. Haleluya. David ntabwo arazwi na leta, David ntabwo arazwi n'abakomeye, David ntabwo arazwi n'abandi. Haleluya. Ariko yari afite imyimenyerezo ku giti cye. Haleluya. Yari afite impano y'izindi. Haleluya. ashobora gufata intare aragasore k'ibiro 20, 30, 40. Haleluya. Ntabwo afite rosibiratera. Haleluya. Avuga ati iriya ntacyo mu Filisitiya zayigenza nk'imwe nk'iyo muri Zatu cyangwa muri Yana. Amen. Atugura bishoboka, ateka ngwambika imyenda y'ubwabo, akira ikote ryanjye, akira n'ingabo, akira n'icumu. Haleluya. David gitambuka kada yumva ntavuya. David atambuka kada. Haleluya. Amina. Wowe uzamu ugomba kuba kandi by'abana. Haleluya. Amen. Haleluya. Yari yirengagije icyo yahawe, ntabwo yagombaga. Haleluya. Akiri bya Sawuli yari yaraguye. Haleluya. Sawuli yari yararetse Imana. Haleluya. Ariko David, haleluya, aravuga ati ngibi rero ntabwo ibyo namenyereye kurwanisha. Haleluya. Habo wari uri muri. Amina. Amen. Haleluya. Ubu ngubu
ni wowe ufite agaciro. Haleluya. Akavuga ati simbimenyeye. Haleluya. Baramukorera bati wakana aturagwa hariya hantu. Haleluya. Gabye. Haleluya. Amen. Agiye. Haleluya. Babona tora ku YouTube duta. Haleluya. Haleluya. J-E-S-E-S. Jesus. Haleluya. Haleluya. Tano. Haleluya. Amina. Afata umuhumetso. Haleluya. Aragenda yegera Goliath. Aravanza bukebuke. Haleluya. Goliath aramubwira ati wakanonda kubagirisi. Haleluya. Amen. Akwino tenda kuchigihanga. Haleluya. Mwizi wawa nacheba wasuzugwinga wasuwiteka nakubagirisi. Haleluya. Goliath seka cyane agira ngo wenda David ari mu miki. Haleluya. Ati ngaho geragira atsubabuza umuntu wohereza niwe wohereza. Haleluya. Yarafite impano utizi. Haleluya. Yarafite ikitaboneshwa amaso. Haleluya. Yarafite igisuzuguritse. Haleluya. Arasumbuza bari atari guseka. Haleluya. Arasumbuza. Haleluya. Aratera. Haleluya. Mwizina rya Yesu ndagutera mwizina ry'Uwiteka. Haleluya. Turagenda kupita Goliath mu mutwe. Haleluya. Yikubita hasi akarama. Haleluya. David aragenda mu kigihanga akura inkota ya Goliath amutema igihanga akizana gishize hejuru. Haleluya. Amina. Victoire l'éternel. Haleluya. Intsinzi ni y'Uwiteka Imana yacu. Haleluya. Uwiteka ni ingabo yanesheje. Haleluya. Yarafite ikiruta ibindi byose. Haleluya. Hari impano yarafite. Haleluya. Iruta izindi zose. Aramutera tejeze. Haleluya. Amen. Afite ari kwita hasi. Imana yacishimwe kandi imbaza. Hari impano iruta izindi. Haleluya. Tumva nezerewe. Imana yacishimwe kandi imbaza. Iyo ngiyo yifite kubita ibihome hasi. Haleluya. Iyo ngiyo yifite ibisozi irabyunamisha. Haleluya. Haleluya. Ibicisha bugufi byishyize hejuru. Haleluya. Iyo mpano iyo uyifite. Haleluya. Inyanja kati kugatambuka h'umuntu. Haleluya. Iyo ngiyo ifite igikuta cy'Yeriko kikubita hasi. Haleluya. Kikarambara. Haleluya. Ari impano y'izindi. Iyo mpano iyo uyifite. Haleluya. Igica hejuru y'abimanura nka Goliath. Iyo mpano iyo uyifite. Haleluya. Ikuraho ibyananiye abaganga. Ikuraho ibyananiranye. Haleluya. Ikuraho iby'isi yananiwe. Haleluya. Impano iyo ifite yarikura yifata. Iyo mpano iyo ifite inyanja icikamo kabiri. Iyo mpano iyo ifite. Haleluya. Abamoni n'abamowabu registemina. Haleluya. Iyo mpano iyo ifite. Haleluya. Inyeganyeza ibirwa ikanyeganyeza abami mu izina rya Yesu. Amen. Bifurije kugira impano y'ikizima. Amen. Haleluya. Ntawayigize wakozwe n'isoni. Amen. Ntawamwiringiye wakozwe n'isoni. Haleluya. Ntawayigize waneshejwe. Haleluya. Ngiye kuvuga bya Gideyoni, nkavuga ibya Samusoni, nkavuga ibya Yefuta, igihe nanjye cyane nka Paulo. Imana yashimwe kandi imbaza. Bari bafite igikomeye. Haleluya. Bari bafite impano iruta izindi. Haleluya. Abagore bamwe bemeraga gusaturwa amada. Haleluya. Abagore bamwe bemeraga gushinyagurirwa. Bari bafite impano iruta izindi. Bakavuga ati ntabwo tuyirekura. Haleluya. Ngiye kuvuga ibya Sadraka na Meshaki na Abedenego igihe cyane. Ngiye kuvuga ibya Daniyeli igihe cyane. Haleluya. Bari bafite impano iruta izindi. Bashobora guhagarara imbere y'umwami w'isi bakamubwira bati Bwana Nebukadineza. Haleluya. Imana dukorera nawe yadukiza nawe itadukiza ntidushobora gupfukama igishushanyo. Haleluya. Hari no kukiramya. Haleluya. Bari bafite iki? Impano iruta izindi. Haleluya. Imana yacishimwe kandi imbaza. Iyo mpano yifite funga iminwa y'intare. Iyo mpano yifite. Haleluya. Amina. Ikuraho ibyananiranye. Yesu ashimwe cyane. Imana yacishimwe kandi imbaza. Bifurije kugira impano iruta izindi. Turangije amateraniro yacu. Kuyavuga si ukuyamara. Ariko cyane iyo mpano ikinjira muri twebwe. Haleluya. Twaba tubonye igikomeye, twaba tubonye igifatika. Imana ishimwe kandi imbazwe. Duterere indirimbo
iriya ijana ngenda umukristo hanyuma niturangiza kuririmba